Agumva kandi nawe azabyara ate kandi wumva atazashaka umugabo wa mugabo? Keretse na za Coga mbeba rero. ya Bikira Mariya yenda. Coga rero waciye n'ibintu byawe, nanjye nashaka Oya, ntabwo umutipe ntabwo reka uranyumve neza rero. Ibintu ntabwo ari byo bituma abantu badashaka abagore cyangwa abagabo. Ntari nagize ngo nibyo. Ni ukuvuga ngo we yihaye Imana azaba uw'Imana, Imana None se izamugira njyewe ntabwo umugore wa nihaye kabiri. Imana? Ubwo ni nako kandi nyine ubwo gasome niba warihaye Imana, ni ukuvuga ngo kandi ubu asoma ku bantu nyine bihaye Imana, ariko nje ntabwo nihaye Imana. Nawe aragasoma? Aragasoma. Yo, mbega byiza, ni byiza pe. Ntabwo jewe rero nihaye Imana, utaza kunyumva nabi ukazabona ejo bundi nkweretse madamu, kuko ufite madamu kandi mwiza. Mfite madamu mwiza None se n'abana ni njyewe beza. uzagira mubi? Oya, ntabwo ariko mvuze yenda, ariko nawe nyine uzashake umugore dore nawe. None ko uvuze ngo ntabwo wihaye Imana kandi Cobanza abihaye Imana- urasoma ukagira abihaye Imana Imana. ariko bagasomaho uko ariko umbwiye. Ah, ntabwo ariko so unyumve neza Ndakubajije wa mugabo. ni ko nihaye Imana nanje, ni ukuri ahita umbwira uti nasomaho niba warayihaye Imana. Cyo somaho nyine wowe kubera ko kuja ngo ntabwo nyine wihaye Imana, ubwo nje nakanje njyenyine. Njyewe Imana turi kumwe yego, ariko nje ntabwo nzaba umupadiri cyangwa abo Reka bamasera. dore iryo cwajaniri akira ngwi. Cyo wabanza ugasoma n'uwa mugabo kuko hano kakirimo. None ga ushaka kumarira? Ntabwo nshaka kuguharira yego. Ninkamara. Nta kibazo, harakara cyarimo. Sawa. Ariko nsoma ukajira. Sawa. Ariko tubanze twumvikane, utazana ibintu byo kuvuga ngo sawa ukagotomera ku kaka kantu nikabishana, urebe nta kindi kintu bisa, nta kindi kintu bisa rero kano kantu kagotomeye byakomera nabi cyane. None ga ryoherwa. Reka nce winca mu ijambo mbanze ndasome mugabo. Soma coma curura. Umugabo da akantu ntabwo bagotomera nka bimwe byanyu by'ubushera, nibyo nagira ngo nyine. Numvaga karyohereye nayo igiye kugu Are mama werema, aka kantu nyine kaba gakoranye ubwenge n'ubushishozi, nicyo nakubwiraga. Ubwo bwenge mbega ni ubuhe? Ubwenge kandi kantu uri kureba karimo kaba karimo icyo bita umunanasi cyangwa se mu Kinyarwanda inanasi. Ntabwo nzi ngo ni Ikinyarwanda yenda, ariko nyine ni imbuto mu Rwanda duhinga bita inanasi. None uri Umunyarwanda? Nje ndi Umunyarwanda, nje ndi Umunyarwanda yego, ntabwo ariho navukiye.